Nyari icyubahiro mukuru w'igihugu wahehe yashinyiriza amenyo nyari icyubahiro. Twese Abarundi twese ntituzokwemera ko dupfa nk'Abanyekongo. Sha, abantu bakicwa nk'impene uku nyene. Hari abantu b'abagabo bakanura, muritegura, ntimugire ubwoba, bajya turazinanye aha. Ndabona nawe baby boy agiye mayime cyane ye umaze gusara, ubwo njye ndabona ye, ndabona nawe baby boy meze neza. Umeze neza? Yego. Mu buzima busanzwe ukora iki? Ukora iki? Niga. Uriga? Ikindi? Genda ndewe ndijya mu wa mbere. None se nukura uzaba iki? Nzakura Evra. Uzagira ute? Nzakura Evra. Uzakora evura? Uzakura ukiri evura, uzaba umupolisi, umusirikare cyangwa umunyarwenya? Umupolisi, umusirikare. Uzaba iki? Nzaba mu wa mbere. Amashyi cyane kuri Evura. Ni umugabo wanjye, ariko azisha yitwaje umugore w'undi mugabo. Murebe ukuntu nabaye, ukuntu yangezeho. Umuntu aragusura, wategura amezi, ibiryo byahiye kare, uzanye igisorori cya mbere, uragenda nk'umuntu ufite amabuno. Natwe dufite manini turirukanka, ndugu yangu, eh? Natwe dufite manini turavuduka, eh? Uzanye igisorori cy'umuceri, icy'ifiriti kizahagera umuceri wahoze, icy'isupu kizahagera ifiriti ihoze. Se uri kwibaza se uyu mudamu ibi biryo ari kubipima muri laboratwari se? Jewe niyamye imbwebwe zose, wabyumvise? Imbwebwe zose zimuka ngo bwa bwa bwa, he, he, bwa, bwa, bwa. Izo zose ziteze ivu. Uziyamye mu bikiza? Ntashingiye uwo ari we wese. Pasiteri si umukiza. Bande bavutse mu nda za ba nyina bitwa abanyamakuru se, mukagenda mukigira ba najua, mukigira intyoza ari intyoza akazi, mukigira ko muzi akazi, mwabahigi mwe mwabiki. Bamwe ntimwari abasekirite ejo bundi ku miryango, abandi ntimwari muzambaye ibobo mujya gukora ubuyedi, mwiswe abanyamakuru rya to iyo. Sasa njyewe ibi bintu njyewe birancanga. Igitera malariya ni umubu w'ingore, intare ikarishye ni ingore. Bo hanze aha abagore batumereye nabi. Ubwo ni uko Eva, Eva, boya buretse. Ahubwo bamereye nabi ari mwe. Adamu na Eva ibyabaye murabizi. Samusoni na Delila ibyabaye murabizi. Abagore murabavugaho iki? Ikintu nifuza ku Mana, Imana izampa amafaranga ndiye neza, ndongore abagore hano ku isi, iryo joro izarirekere ubusa. Yagukubise ashaka iki? Ng'igitubara, ubu se ndacyagiye amatubarisi? Reka da, barambeshyera gusa kwetera uko nanjye wanjye bamunyambuye, nanjye umucirwa wenda nkagira Imana nkamubona, nkabona ukuntu namwigisha akamba nawe yarama nyine. Muze mumukanyage n'imboro. Umugore uwo ari we wese mubikamere, n'ibyo yavuze mubirebe, mudufata twembi duhagararanye. Urumva, umugore urengeje saa 12 aramurongora. Akababaro twowe nako na Serusinga karenze ukwemera. Abashukisha iki se? Adushukisha iki se? Abafite iki? Ahubwo agukubita urushyi utakemera ugakubitwa umugarama. Yakamwana, waguha miliyoni 10 ubu nonaha cyangwa kurarana na Joanna mu buriri ijoro rimwe, wahitamo iki muri ibyo? Nahitamo ikibero cya Joana rwose. Wiki? Nahitamo ikibero cya Joana cya Mungu. Uzi ko miliyoni 10 zigura inzu? Miliyoni 10 mwese? Ikibero cya Joana we urabona gihagaze angahe? Nyine ndashaka kukubaza ikintu kimwe mu buzima bwa nyine ejo hazaza hawe, sibyo? Uri kubona ko uri gukina, ukanywa inzoga, icyo ushaka cyose urakibona. Ese mu ejo hazaza wowe urumva uzashaka kuba umugabo umeze gute? Shaka kuba umugabo umeze gute? Ufite iki? Ugeze he? Uri ku ruhe rwego? Ngewe nshaka kuba umugabo utazabura icupa mu buzima. Yakareka nkubaze, bakuzaniye abakobwa babiri batandukanye bafite ubwiza wifuza, bakubwira ngo uyu nguyu ni mwiza ku isura, uyu ni mwiza ku mutima, wahitamo uwuhe? Oya, ariko hari umwiza ku isura, ariko noneho ashobora kuba adafite umutima mwiza, abo nawe ntabwo ari sawa. Ariko nanone wa wundi ku isura nawe akaba akabije, urumva akabije rwose. Gusubira inyuma akaba ari mwiza ho gato, wenda uvuge mwiza ho gato, Imana yaremye ku ishusho yayo. Oya, hari umuntu uba mubi ku isura rwose, nawe agakabya rwose, ukabona nta hantu mwatambukana rwose, keretse wenda keretse ugiye umugendana nijoro, ukabona ku manywa nta hantu wamunyuze. Fresh Kasuku, uzashaka umugore ryari? Tubwize ukuri, nta mwana ugira? Nta mwana ngira, nta na gahunda mfite yo gushaka umugore magingo aya ngaya rwose. N'uwo naba mbibwira ko ngiye kumushaka naba ngiye kumubeshya. Ibyo mbivugiye aha ngaha kandi ntazagira umuntu wongera kubimbaza ukundi. Nta gahunda mfite yo gushaka umugore. Nta gahunda mfite none aha ngaha, iyo gahunda yo rwose ntayo mfite. Ntihazagire n'umuntu umblaminga ngo ntayo mfite. Iyo gahunda ntayo mfite rwose. Fuck you. Jye nkunda abagore, reka reka, nta keza kabo nzi. Yewe, ndabona nakundanye n'umukobwa, arangije ibintu yankoreye, yego data we, ko nari ngiye kwiyahura. Yaguteye igikomere gikomeye cyane, ku buryo akeza k'abagore navuga ngo ni kamwe konyine, kuko babyara abantu, igisigaye ni stress. None se ubu niba warabazinutswe burundu, ubu se uzapfa utabyaye? Nta n'umwana ngira, nta n'uwo nkeneye, ndi ikinege. Umva, kereka mbonye, sinzi uko nakubwira. Sosiyete ko yakwita ikirumbo. Ego baba, kandi ndicyo. Uzi uramutse utuze ubwangati, ni wa musuzi wo mu kibuno unyura mu kanwa, bitewe n'uko urya biriya ibikorwa byo kwa Mushira. Ariko ibikoko ko mbona byaguteye ikibazo, Nzovu? Ngoma ndayizi, nakoze igisirikare cya Kongo, bariya bavunamuheto bose ndabazi. Ariko gusa kubona bakubiswe kuriya, babongeze babasanye ni Bukavu aho birukiye, bariya bivugishwa ngo za nakokeba nayo ngo nagobetayo, urabeta nde mabera ni kuko bakubesa ahubwo. Umubyeyi wa Miss Jolly n'umubyeyi wa Yakamwana, uwungutse ninde mu kubyara? Uwungutse n'umubyeyi wabyaye Yaka. Reka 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 reka. Umubyeyi wa Miss Jolly n'umubyeyi wawe, uwungutse n'umubyeyi wawe mu kubyara? Uwungutse n'uwabyaye Yaka. Kubera iki se? Kubera iki? Nanjye ndi majoro. Yivanze n'inzu. Wagiye tera umupira. Dunia na tukufuna nguvu kuwashikarukana na nukufuna Wagira ngo uri kumira situruwaya. Ay, nanone we. Ayo ni akabarangi kaziyemo, ariko noneho Ikintu gishobora gutuma umugore aba iwawe akahatinda nta n'ikintu na kimwe umumariye ni uko umutunganya neza. Iyo ngiye kwiga ngenda nywa itabi amasomo yose mwarimu aduhaye utayatukura. Uriya muyobozi Tshisekedi yaravuze ko azarasa Kigali akayifata, agafata umuyobozi nangwa agafata umuyobozi wa Repubulika y'u Rwanda. Byaransekeje. Niko civilian nasoni civilian urafata umusirikare. Ayunywa burundu burundu. Sininde kandi. Amata asimbuye byeri, asimbuwe na byeri. Nirangire. Dukomeze. Ngo ari kumira. Baguseka. Useka buhibure. Uriya wana kameze nk'abandi bakuru bakubona. Ahubwo uratera akavumbi, mwigire inyuma, mwigire hirya. Imana igendana nawe. Yewe rero. Iganga n'inshuti Imana yo kugusubiza. Yego rero. Maze nawe usururuke ubere kuhimba w'Imana. Irondo hano rirakorwa neza. Gukorwa rirakorwa, ariko ubona ko bagahaye n'ubundi abasanzwe ari ibisambo. Oya. Mwere sambo, none se umuntu arakubwira ati nimba utatatse ntitwagutabara ubwo.